Caco! Yeah! A cacanha! Nico Kavi! Leithorn! Baha Keneko! I'm Safari here, episode Kaviri! Country! That's a junior GT Wimana! Vara am getting Gomura Munda way! Yeah! Gonda Kunz go away! Rekimani Bandabi Choroshi! Akanaga Soba Nuye! Wokuri che Flash TV uracharu wa mbere Mami Sega Country A1 Okay Walinda tamaga kote Akeskia kurisi easy Fiti ikosi Wowe tuza njenda hari wese And so fine Mami Sega Niwa musobanuzi mwakunze muri benshi Ushoboye ushobotse Nanubwo mu muharaye Reka mwubahwe rero Ubwo nibyo Ndinde kubihakana Keneko Ham Safari he episode kabiri Ati genda bucece I wanna be always your DC Rekambe uwambere uhitamo Ndabikunda simbo na omera Shamuruza ukubita Baby anchena Baby ndashana Akasikia kurese Kuchola Imbeba nga kuchola Mimiti mimiti Ndigaragaza nginiti nginiti Oye ye nchenge mizi nga jiti Dashaka kukufura mumiti mumiti Fata kumavi Zongo za mavisi Kapita mashunyo gusi Akasikia kurese Payena payena Tama atachini Tamura ruvili unike kota pina Awaya Kano ngatuye kirina au mwenye kawanda Kirisi tina mwishiti wa kurisi izi Ati jahasi ucheche Baha Keneko episode Kaviri Kano ngatuye DJ Peter Awe nyamirambo Peter Imane kundebele kiyoroshe DJ Peter Dachari Junior GT Wimana Chimizi mirefu irwanda Barambwiye ngo murankunda we Kutankunda niko Waruzi ko uno munsi mu Rwanda Abacuruzi barenga 180,000 bamaze kunguka ku kigero cya 80%. Ni kenshi twibaza ibanga bakoresheje kugira ngo hashye. Nuko bateye intambwe bagana ikigo cy'amazu rukumbi cyitwa Giti Business Group. Aho uyu munsi uhere ku mafaranga 50,000 y'amanyarwanda babasha kwamamaza business yawe ukora. Nawe gana icyo kigo ubundi hashye koko. Kuko baramamaza si ukubabeshyira. Mana genda Giti Business Group ratwika. Ratwika niko kabi. Uruzi kwa kwiga ururimi rw'amahanga mu gihe gito ukaba uruvuga nk'uruvukiyemo birashoboka cyane
hamwe na Kigali Universal Language School wakwiga indimi nk'icyongereza, igifaransa, igishinwa, igihinde ndetse n'igiswahili. Twegere tugugure wowe ushaka gukora ibizamini bya TOEFL, IELTS, Duolingo, DEF ndetse na TEF. Sibyo gusa kandi kuko tuguha ubumenyi kuri public speaking ndetse na interview performance. Akarusho kandi nuko twigishiriza online aho uri hose wakwiga, waba uri umunyarwanda cyangwa umunyamahanga. Dukora mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Centenary House muri etage ya 5. Duhamagare kuri telefone yacu ariyo 078-036-493 cyangwa se 072-360-183 rimwe. Ukwifurije impagarike n'ubugingo burya abagucira amarenga kwa magara sigasirwa na ukayarinda icyayahutaza yatangira guhungabana, ariko nabwo ukihutira kugana abayazahura. Nkurangiye rero Ikizere Life Center, ikigo gifite inzobere mu gutabara ubuzima butarazima. Bifashisha aromatherapy na hydrotherapy, ubuhanga busohora imyanda mu mubiri, bakagira na reflexology ikangura imyakura ndetse na massage ivura amavunane. Ibyishimo by'umuryango n'ukororoka kandi ntibyashoboka hatari ubushake bw'abashakanye. Nimwegere Ikizere rero babasubizemo imbaraga zo gushishikara mu cyumba kibanga. Umugabo ahabwa umuti witwa Agaciro, naho umugore agahabwa asusuruka mu byeyi yombi ikaba umwimerere w'ibimera. Bya bindi ngo amibera kuzengereje wari utaramenye Ikizere Life Center, begere baguhe n'inyunganiramirire ucukubiri n'umuze mu mubiri. Muri uru rugo usanganirwa n'urugwiro, muri iyi minsi bwo hari n'ubwasisi kukusuzumwa ku buntu. Bakorera igikondo mu marembo ya REG. Telefone yo ni 0785555544. Ndayisubiramo ni 0785555544. Mu Kizere Life Center, ikidushimisha ni ukugaruka ushima amagara atakikugaraguje agati. Ubwo nibyo umwari mutangiye kose uyu mugabo yewe abagabo bari abakira, umva nge ndi umuhungu n'ikimenyimenyi nge demands ntabwo mwe mwihaye kudushajisha. Niba mfite amafaranga menshi nge ndi umusaza. Naga amafaranga ro gusaza. Oba service tu. Hotel room meski yoga sa. Yesa kana chatanje studio ya kabiri. Baki se keneko. Ham safari he. Yaba. Yitengo ni keneko. Utagiye kwigora reka ngamba incama cyaza episode ya mbere. Uhumva ubundi noneho akanaga sobanuye ndacyari junior gite w'Imana reka mwubahwe. Yesa ra panze ngo umunsi wasomana n'umukunzi we. Cyane ko ari anniversary yawe. Dore ngo umukunzi araza. Haje hanga mugenzi umugabo. Ashesha kangu he. Ati ni muri London najya kenshi ngukumbura ndi London. Nagukumbuye kenshi bikandenga baby nkumva narira. Hotel room. Cyo telefone hasi. MSK yoga subscribe. Ne. Hotel room ke baba. Letter go sahanga ha. Batanze mugenzi na order. Ngo muri hotel aro bari burare. Ni episode yawe ya mbere. Uzakira aho ngaho umunsi wabo w'ibyishimo. Dore ngaho ngaho tuzi nka Bunny arahamagara. Ntago wazahangaho. Let's come here and have dinner with me. I'll go there. Ngaho ngaho harubatse. Abanyazi bashkwanye. Ko umuryango wahamagara buri kanya. Naho ahangaho mu rugo nyazi kwagera. Mwana ahangaho nyazi kwamutunguje inkuru. Ko isi yaguze mu rugo. Aha na maherena yaguriraga nde. Eh mwana wanjye na mama wawe mwana wa. Mama hanga mnyaza afite umugabo akunda cyane, afite umugabo mnyaza n'ugakunze cyane. Nawe mnyaza aho ari. Afite angaha inshuti akuna uri mucyurira. Uribeshya ntabwo uri umukundwa uriya mugabo. Agufata nkaho uri ibanga rihishe cyane rikomeye atashyira ahagaragara. Ntabwo rohita azakurongora. Nta mariage azakora yawe nawe. Uyu kwipasa muremure. Arahangaha ka message ka I love you too. Nibwo yakoherereje angaha dore ngo umwana warohitiwe imfura Bunny arakabona. Banina. I love you. Too. I love you too. Ananya interior designer. Ananya interior designer. Bamwita Ananya. Changa Ananya. Karacyatangira. Baki sekeneko ham safari he. Nacyari junior GT w'Imana. Barambwiye ngo murankunda we. Bonanje ubwo nibyo. Ndinde ho kubihakana. Najya. Reka mu nkunde ubwo nibyo. Urumva? Aka nagasobanuye. Ese biracuriki? Umugabo afite umugenzi undi muntu akunda kandi amukunda cyane. Afite umugore n'abana nabo bari mu nshingano ze. Arakora iki? Situasiyo iri muri iyi filime hano hanze ni benshi nzi. Wowe ukurikiye iyi filime wisuzume, ndakuzi kubirimo ibi bintu. Ndabwira wowe wiseka wowe. Do. Ndibahangaho wowe.
nyine kubga anga ha yikundirize imbere ryubatse urugo nago zibiracuriki bibutsa ko Ruvindiki Freddy afitiye filme iryoshye cyangwa safari nyubaha kuri YouTube mujye kuyireba keneko ham safari he safari nyubaha acyatangira sasa ku ruhande baro umunsi urukundo byose nibyibukwa Cuba ni mega chichi na garewe mgiye Mary friend Jezo kuna nyibyanya byo Naibo bimu batao kahanje Nanga basaka ibya haise hanja hondi nuko meze sumusubije iki Kena to chahte thi ki zindagi ke sabse khoobsurat saal ki anniversary manare Mugenzi Ko chuki hu Yari yapanze ngabyo ko mugenzi ahari ari munsi mwiza w'ubuzima bw'umugenzi w'urukundo gusa ruka bivuga Lekin munsi oneza mu buzima bwe Yari yake kam kar rahi hu tis Davuze ngo ndi mu kazi ntandiranje Mugenzi ari mu rukundo rw'ibanga ahandi n'ishutse magara utabwira ko uri mu rukundo n'umuntu wabandi Mugenzi byumvikana nabi ko umuntu umpapa wubatse nk'uyu ngo afite abana bakuru mu ngana muri mu rukundo nako byumvikana Genze ni ikibazo. Leah. Sorry? Kisling? Eyim. Nazi nicyo yavuga mugeze afite urukundo rukomeye gusa nibanga rikomeye. Se kutsura tsanor. Uyu ni umwaka mwiza w'ubuzima bwanjye. Yeba cherne igasakti. Chiba. Tutangaje kubera njyewe ntago washira garagara urukundo unkunda. Uracyabeshya abantu. Byose amugeze arabyibuka. Yakunze urudashoboka. Sasa hanga hari papa kunaje umukobwa wawe. Gakorega. Papa uri mu biki? Hot water bag banaram tere mom ke liye. Hanga ategura amazi yo gushiranya nawe umwana. Gakorega. Mama yaguye hasa ari mu gihe ari mu gikoni. Iyo bajya kumwunga. Ese mukut karne. Njye ku mu masadora nakuze imyaka naga bimworoheye. Exasperate. Mwanga hayigira bisi umwana hanga yarakaye. That's why you don't love her anymore. Niba afu mota chimukura kwanza ko mukecuru. What? Wiki? Waramurambiwe. Reka nga message. Anani ya interior designer mwanishi ngo I love you too very very much. Ndagukunda sana na kupendaga sana mapenzi yangu yako yote ni yako hey we no need for that understand I'm not a kid na nanga ha papa nago nyiri umwana this interior uyu mugore ngo interior designer mbona nanga ha please yavuze ko aragukunda kandi cyane tukabula zate ha yari vuze ngo nawe umugore nawe umukunda sibyo apne se I vuze ngo nawe avuze ngo ramukunda vuze ngo nawe gusubiza sibyo you didn't why did you do that na nanga ha cyai mabyo byose kaga mazi get hot bana mujye zanga maze kurambirwa ibi ni kibazo ubona so arimo guca mugenzi nyoko inyuma none uri ningo mubizi nzi n'ukuntu bigenda ufata nankoraho ngewe iki karabaye ibaze muno kuri iki iyi film situation uyisanze telefone hanga janga ayiha umugore ayiha nyina mama arayibona genzi ni za film z'ubwenge z'umuryango azanga afunga icyumba ataza gutonga n'abana babyumva ibi ni biki mwize ukuri Usige wano cha wanungo za hato teme Jo teme you I love you Sasa hanga haji yeko kazi lani kwa kabi Nye jo kuchpi he Ise meri bachio ki zindagi Nibi bjo sabi umu hano kuwa wakura Or meri Nye ko aba anabanje uba vanamu Zindagi se Nse nanju bi mvanimu Dur karo Uwe vangu wazna uga uchumu nganda huyu nguyu Uchini sha magara yachu Pe sal pehle bi tumi Uko zi mingibi ama ambeli miya kitarato ishize Yata Ula bji wuka Maaf karte Nara kuwa barijo jendi hana nga jizana bji ure na Lekin listen to Nareko rohiti nyiva kuri inshuro Ar Nega matku Ko sab kuch pata chan gya hai baniye amaze gukora z'ubwenge abana bacu ubu ngo uyu munsi wose wagiye kubijyamo rero nago natuma abana banjye wangiza ubuzima bwabo abakobwa banjye amari bacci hame ik ideal couple cyane ko abana bacu basuko kupura cyane kupura ikitegererezo bafatiraho urugero niki kola bacene ko baka nkatwe bahe tu muskile super dad niki aziko ise ari umugabo w'igitangaza utasanga handi use koi bi problem hogi tum solve kar doge lekin tum How will you face your daughters after this? Ese ne gutubye imbere y'abana bayo nyuma y'aya mahano yose mugukora kano kanyambwizo kuri. Have you Niki wabwira abana bayo kano kanya? Atit. Ese baso bitekereje ko uzabwira abana ko bibusigaye uci nyuma nyina babyara. Yenze ni kibazo abana bawe ni inkumi bivuze ngo umwana iyo wiba umuhetse nawe abiyenza gutyo. Rumbwira ngo niba uri umusambanyi uyu munsi umwana uje nayo akaba umusambanyi uzamushinja icyaha. Eh yari ibyaye se. Ibyaro ko ibyagiye. Abana nira musindira hejuru bakamusambanira hejuru bagatwitirinda muri urugo abireba ntazavuge. Bekoroke. I don't know who she is, what is all this, but I want everything over. Wenda ntabwo nzi ngumugore ninde ntabwo se gaturutse he gusanya niko byose mpanga birangira. Na kindi ngusaba. Are you listening? Uranyumva. Telefone irasona. Ana arahamagaye.
harije telefoni mwabantu mwe ikuremerera mu mutima. Finish it off. Bisoze musezerere. Ari ivumbura aragenda abugenza taragenda ariko nanone. Yoza anga biranga. Nubwo mugenzi yagararaho. Nibutsa akunda umugabo we. Akunda abana be. Uyu ni umuryango yavunikiye igihe kirekire nk'umubyeyi mu rugo nk'umugore. Yaritanze na kimwe yageze ayi mu mugabo. Naho yamuhishe. Ye ku mpande zombi ari umugabo urumva ari mukuri. Afite uburenganzira bukunda umukunda. Afite uburenganzira buha urukundo uwashaka nk'umugabo. Nta gakeneye kuguma ahangaha yihambire ku mugore ko nyine babyaranye. Ngo akomeza mwizirika witeraga da n'intimba y'umutima rekareka. Utange bomboni imwe ahumekeramo ahitiza undi muntu ni ikibazo niko kabi. Ngo impande zombi ahangaha uzisasenguye neza wakumva byumvikana. Twagiye mu curubanza. Mucuke sad bacamanyati. Ewe yamuzane imisigi abasire ibanze fatishwe leke mere kamwe asi cheap or fake cheese nago mwanda nguyu nguyu wa fake utari original wasana munzu yanki zananga hamaherena atayasira atari zahabu cyangwa diyama ye uramahanga ngo nabaye marina bakoze mu ngufuri ngo akorwa mugeze mu ngufuri no mu biceri niko nabyumvise feneke nubizi bajyaga byumva ngo bangwa kiri mageragere ngo nabyumviye ngiyo yongiye Madrid ngo bakora rwose ngemeza meta zo mwisasu imeta zo mu ngufuri photos ni same earrings feneke no sasu yugiye ahari afite hanga abamushuti bamuzengereza bamwumvisha ikintu gushaka gushaka umugabo wubatse ari cyaha ari sakirire gusa baranga abanyeze mu gasiporo kawe gitona nka ko kwindanura muri ka stretching na yoga Sanga byabanze munda uva rwose sanga ngiye ngamese neza arimo araribwa turagaruka mu kanya ntaga kundi do kabatatu ni abani garos tuzi abani boys abangani abani garos bacho baki sab apni shwas ngamwe sanga hamwe nanure sasan ko continue kare bagumanga bakaraga ifiriti banikanda kunda sasanga bano kwashaka kuno ku ruhande ana say something ana jiri cyutubwira ese chop rahegi to kaise chalega dame kya karu erekan mande mu rukundo wiki Moriki ndi mu rukundo. Tu inogo ko dekhiye piche? Ese ko kumva ngo bazora so ranga busimya wabo so urabareba. Ni har roz aate hain. Aate hain badhiya exercise. Azanga mu myitozo bakaruhura ubwenge bwa buri bwonko. Ati sa bhul jate hain. Ngo bayikure mu byahai sine byatambuse byabo n'ibyo bere mu ngo zabo. Bakaza ndi musanga bagiye kuza abunyeze ngo bividure. Wo aata hai tere saath ek ghanta bitata hai. Yandi baso sanga muri ko jaba su bividure ku bwa rohiti kuko umugabo wabandi ushaka. Baramuzonga ngaho muri buso mugira inama yanze kuzumva. Good for him. Araza mukishima akakuba hafi akagenda akagusiga. Yagiye uzanga sasa ngo kuri sport basi kuko yagosize byibagize. Siyo mpamvu. Good for him. But what about? Yashije bintu nkwako sasa bibaza wowe. Wowe nk'ishitanje bindi bikumarira iki? Uya mugabo araza ngaho akakota akakuzengereza akakutesha umutwe. Like to spend time with them we. Ariko se ari kumwe nanjye biraneza savi ndabikunda pe. Yari hafi yanjye ndanezerwa nakumva natazi urumva. I'm sure. But uske jaane ke baad tu to akeli ho jaati hai na labo kanje ni yagiye mutandukanye ugasigara wenyine he wo to tere saath reboot hokar apni family ke paas chala jata hai wajina raz masama sanga angara sanga kwa kwiruhurireho abana sanga umuryango we na crude hona zaruri hai kya sukchuka mera mucho mensuke ukeri kubanza kuvuga nabi no kumbwira ibintu biterekeranye tu dona chaati ho ya tum sirf uska fix ho aisa kuch nahi hai dekhanga bichemuke ye kaise stop giving him sex narko samay ko shobaye byiza ni ntungire kuryama nurumva ni wongera kumuha amashu gukuba umukore kunda Ha umwimisha ryawe ukanire Jabo agree muhaye inama nkomugeze nazoje kurya abantu uriya mugabo Nabagarutse classical job kose mu wirengagize ukamese umujyane hakurya hakuno umucurangira ibiki umbe si gusa umva umwime Don't make it sound so cheap Jabo Akso kingira ngo ngiye nchiritse bajya ngira ngo ndinda yabaza kugura bagata bagenda Listen Anna umva Anna Sorry wihangane Don't you see Jabo usana gufita masareba It's too easy for him darling Iyo umworoheye ntagabona ko uri imari. Ek ba privileges withdraw. Gari mwe mufatire mbarigo. Mufungira amazi n'umuriro. Fir tuje khud pata chal jayega ki tu uske liye. Banze urebe maze amenye uri iki we ufite gacho kangana cyo kubuzima bwe. Kya hai? Unamenye agushaka bingana iki? This relationship
Nimba wenda muri mu rukundo cyangwa bwo gufata nkaho uri umuntu wo kuzanga kuruhukireho yivura imitsi akwinanurire hejuru agusigamo byaro bajye bandasigaye hace hagende niwasanga umeze nkaho cyangwa wasanga uri gym yibe nyamuneka rega wowe uri igikoresho cy'ubwubatsi genzanga baramucyurira ashabagenzi be n'inshuti zigusaze mu kubita hababaza abagenzi abenshi muri twe dukunda inshuti zitubeshya za nshuti zigushuka ha ndezo nyenzi uko tujya mu byaha the soft twins are just ubwiza kuri tasanga mu ruganga ari bucurano umusazi kana rasakoza mu cyumba vuze nduri buri munsi azonganga mukuru karamuzonga uranga burwanda ikandi kira kabanina kwa makarita aswe gana anga buja burwanda mu nzu rekaza kubukiza no this is not done usne mere bed ko apna bed bana de tasanga ngo yagiye menya suburi rwa kugira nkubwe yagera busanzwe yagiye anga mugira kuburiri yabo shashara rabuzambya Aki yapmayın boyfriend kesin adam buluyor. Yerek varan hangi aradan fakat onu mu buluri? Ha kur diye kafa fakat onu cübü cübü samba gibi diye abo. Kimi? Cüm ganda gosa. He's just fooling around with you. Burada sonra umunga da kubeşa şeri. Is that like that? Ama hungu basın hungu baba yazar da kubeşa. Na mana kubeşa asga ya jende. Ama hungu nakesa kabo. Eh mama ri kanga uyu mwana wanjye ubucura. Uvuze ngo abahungu nakeza kabo abazi hehe. Dore ngo umuryango uri kanga abana babo ni inkumi. Zizi n'abahungu. Ibwo nafite ngo byose ngo abahungu nakeza kabo bivuze ngo nta na kimwe abasize inyuma reka bavugana n'abahungu kajya kunsasurira uburiri bwanjye ugahuka bwangiza gutera imitoma numva nyumva neza umuhungu aragushuka arakubeshya like abahungu bose niko bameze uzamuha amashu ntazagaruka eh mama arikanga papa arikanga Tuna mugenzi za munge nyo mubyeyi afite ko abana amaze gukura niko ko barakuze byanya byo abana baranga bareze basigaje gusoromwa Ako sorry gusoroma ahubwo se shawe by'iminsi aha You want your space now I'll give you Sasa nkano karivumba gose kavanga hangiende narandambiye kangiende mumbure ndakora hanze muri ghetto Sagara ban Ha awe mwishwana mutuzi Aur aap yahan khade kya kar rahe hain Urako dicanga ha Meeting hai na Tinama mukazi. Drama yuhi chalta rahe. Mecha anga number yanyu urumva neza. Vitamin side table pe rakhi. Sasa ngatagura ko nimiti yumugaba afite kunwa. Box me rakhi hai please. No mun ni byo kurya byose ayimo teguriye. Nahi. Naje mukazi. Nata settle karke chali please. Nata set. Papa kumanga bakata ndate ni number irangire. Ko jiski jagah hai wo waise hi rahegi. Na amwe sanga mutuze yose agume mwanya we nta muntu vanga munsu kajanze muri ghetto. Ko yin hi chota. Yose vanga hasi shingano zurugo byanyabyo. Yose bwo yebyo mugora afite mugora ukunda abana bozi gusetinga urugo neza akabishira ku murongo. Yamutere ipasa mutegurira imiti n'imbyenzi byo kurya. Azi masaha gira mu nama y'akazi ari itni asani se kisi ki jage aisi hatya lena galat hai nesanga se nyanga chunge umwanya na jonyeze no ndi umira nkaho azambya ngaje umwanya mugenzi we yakagire uvangira mugenzi wanga naga ibyiza nyanga umugore afite umugore muzima kano kari ivumbura ni kabucu nakitera hejuru mami kyatha nyanga se imfura ntaga ibyumva neza sati kuno yaba yavonye message ise acanye inyuma nyina akamuha telefoni igitangaje nuko banyaze nyina byose mu cyakari ategura umugabo ibyo kurya abishyira ku murongo amuterera ikote amapasa yose aratunganya mom papa nako mama I just cheat. Papa yaguciye inyuma or up none kwa kope umuhaye imiti umutegura nibyo ngaje mu kazi wanamuteguriye umva ntaga arimo kunca inyuma yanci inyuma kera byararangiye bo besa nahi karenge ndetse nago utazabyongera mama आपने कोई सेल्फ को बस ना गुजर हुई हुआ मामा ऐसा कैसे कर सकती हैं तो कुकरे में नुगी बिंगी मामा पापा को जेंगुरु के पे उरें से वो ना मुझे बोली रे वो मुझे मोली रे इसलिए वो बंगला योगो सनागुरा रंगोर का हूँ मुला लाइफ इज रंगोर को जाप जीगा नॉट ब्लैक एंड व्हाइट बन ना गो उबुज़मा ओको उबुना हंगाना मासो अरे कोबुरी ubuzima guze mwibyezeze mwana wanje burimo amabara menshi agiye avanga avanze shadi ke baad bahut kuch nazar andaz karna padega ibyo shirenza ha maso myose nubishyire nubiye agaciro kugira ngo urugo rwawe rurambe rusagambe kenye ngo byose bije ubyakire myose ndetse menye zina baye byiza bige kubana nabyo eltia maaf karna padti hai magenze ntago mu kubganga ha byumva ni inshinzi eh we bazi ngo umugaba guciye inyuma no guhita umva uyica nawe right Niyo myumvire y'ibyuki. Sasa byose bigiye kurongorwa. Usanga amareshya mu gihe natari yamutunga. Mom, apki generation ko ye wote. Ariko so yena generation yanyu tanukanye ni yacu na wamenya. Generation ariko njye rwose nabo nyine nabyumva. Ntabwo iyo si yanyu muri bajye kurekanya nabo nabyumva pe. Je ntabwo umugabo yanzenguruka. Alright. Sasa anga ku ruhande. Any first copy? It's so beautiful Ananya. Yaranga mu kazini Ananya. You know uzakora interior designing gutunganya amazu y'abantu ariko indani imitako iki n'ibiki indani n'andi mesa Okay
Itako ibivaze utubindi ibirabyo. Me jan dal deti ho. Arwose umvura umuhanga pe. Acha. Usko mwinstara ubuzima mu ngo z'abantu. Hatari hazima muhagira hazima. Sinika Anania ni keza. Nanka. Anga hasaza zanshuti ziwe. Yes. Yeah. Anga mukazi barakorana gusa bajya bamuzengereza. Yanzu koranga mukazi. Bonya bandi hakurya bahaha nabana babo. Kenewe yifuza. Ubundi inzozi z'umukobwa muzima ufitiye igihugu umumaro yifuza umuryango yifuza ko mugenzi yagira urugo umugabo n'abana naho abadafite gahunda y'ejo hazaza bo bifuza byeri gusohoka kujya ku mazi ngo ubundi bagapfa n'ubundi ngo nta myaka ijana ibyo rero sasa ibyo ngibyo yewe ndabagaye acha soon client in a housewarming like here next week and they have invited you better half ke saath Yagumanga avuga nyasa mu gahunda bafite yikurikiraho undi yibereye kure mu bitekerezo. Oh, telefone sonye. Better half. Eh yewe. Kare. Ha? Yagikupe. Tarango ake. Yikupe ndi mukase kupa kupigegera. Oh. Eh mukupe. Ko mai kare. Atangiye akajya mu mukupa da karabaye. Akubikira uhiti. Amasaha ari icuma. Sharir ko kashti bekar yoga na kare. Sabr se nahi ho. To you. Yanza mujanzu kumita umunsi wose. Sasanga abajanga mu ibara bamwe mu baganire bishime Rohit ya mukwebye. Ni bwatanze amasaha yo gutaha. Rohit ya hamagara ndi yamwirengagije umunsi wose. Yamugogereye atuye kuri ghetto. Ndeje kamera gale. Yo iwe hera. Ben. Toston ke sata. Ena so tsene shuti zanje. Avuye kaburu. Amukozeho undi aramwishe kuzo Abantu binje hanga aramwishe kuzo nane mugenzuze ngo nago byemewe ne ha na mahano Mugabo ngahuye ngo wabaye impeta yewe Zanga agiye gufungura umuryango ndafite urufunguzo rw'umuryango aramukingurira Mucabise de emergencies ke liye Mwa yangu nisa mfunguzo zurugo zari mfunguzo zi huo tuka zari za irijansi Jijes, eka bi jawab nahi Ya mu telefoni ya andika mesaje magananga hea yanza kumusubiza Jijes ngu menyele umuruga sana uge azama hanga agusa ita kula mufavu vishati Relio Rugo sana jokwa na kubgira Nadam Guri bata rata uske pachano Uzika kwa nina baka na guri yari amgi ye Tarif karete tumhare ka Yanga amu na mazaka za wenda tamu tumi yemo Undaraka Araka mesa Ate himbanga hivi kani ate na story Ate na za story Barazi mesa Kuka mesa no kukire nga jisa Wawatu maile uke na sofa kwa basa Haa kwa sanebe zanga wa zata njie kwa andura undara ka mesa Change karlene chahi Amen Inebe zanga njie kwa sanga tuzihindire Eh tuzihindire sikani tukibuge na bandi Uwe na bandi Uribanga hemu zihindura Yavuka njine njine Jinawe njine tukibuge Mae ortom Jenawe Really hame ha? Eh jenawe twembise. Eh okay. Find out kahan hamara ham. Akune kashaka mugane jenawe ndi ryari twabaye twibwe ryari. Ibitabo biraha ngaha. Mene tumhe di thi. Narabiguhaye. Eh. Ariko biracyara hanga muri Yesu. Boko na? Iri anguni. Na cha lagta. Aho wicara ukunda kwicara naragaguhari. Anambi. Buryo haza usoma gatabo ugire gute? Nusratsa. Tangaje nafto piraha ngaha irimo playlist yanje. Mafutara hanga hayose Biye Or kaini Ara hanga hana handi uyafite atara hanga hi wanje Ye light ka socket Na hanga hadu Uchume chera Phone charger se uđ gaya Hatu ritsa wima shira telefone ya shari jeri yayo Ara chari kwa kundi How is Rohit Deva iin zero hit Tu ho Iin zio se uirimo Tum nehi bhi hote ho Iin zio sa onja zao se muri unguni se nyugusangamo Tumhare pas mera kya hai Nago chene basa ni chimga kwenye mfite bini shanga habja ya munzi ya anje Wafite ichi chanje Your gifts, CDs, T-shirts, mene tume dihe. Naguha imano nyinshi ubu sede ya mashati. Opi ye. Yose naguha ya hanga ha nago jare nze inzungo bisoke mo. Yaha se jane se pele meri message. Na message ngwandi chie uisiba uchila hanga muri inzungo. Tajira uwa na chati anje na we. Apni dusi dunia me chale jate. Yujie mngisi ya we yindi. Na uchene kwa mga wando jie gusanga menyu wondi we. Na tu yide jate. Da hanga huu na hano njie njine. Fukansiga mugigu njendi ichigarasha. Meri har chiz me tum shamil ho rohe. Mujia anje bjose umufitemo urimo ujiganjemo. Pa tumhari kisi bhi chiz Ale kijitanga jenu kwa mubi jawe na namu munu ya nsanga Meme shami nehi Jenzi ni chibazo mwenye nsuku munu wala mngihe beye Na uwe ya rakuia mbuji
ni ikibazo hari abantu mukurikiye iyi filime ufite amajyanzo umuntu wihebeye uwumva wamuha ibyawe byose ugasambya se nawe yarakwiyambuye yumva yakwambura ibyo byose niko siteye ati mujyanye byose ngo ufitemo ariko wowe nta na kimwe ufite cyanjye kimuza nawe rero bivuga ngo njye nawe ngo turi ngo twebwe genzi ni ikibazo seti ni porobureme genzi wanga amaze kwiheba amaze imyaka itatu mugeze amubwira ngo nzakora mariyaje n'uyu munsi na mariyaje iraba amuhoza ku kagozi ku kayiko amuraza inyanza urumva ko kumuraza inyamata cyangwa mugatenga mubwira ngo basi sori yaje ahanga afite amyeza kuno urukoroto rw'icumi rya kera icyo urakibuka iki gikoroto turi mu nama muri ofisi ofisi pati nari nibeshye ndimo mvuga igisigo cya garibu urumva nibwo wabonye ko rwose nkoze amahano ndimo ndakotora maze umace ino gikoroto nk'aho ari igihembo umpembye ngeze mu myese gikoroto avuga ati rwose kuko uvuze nabe iki igisigo dore rwose ndaguhembye nguhembye atatu yamuhembye myese igihe cy'atanu iyi niyo mpano ya mbere wampaye ivuye mu biganza byawe nubwo myese wayimuhaye umeze nk'urimo kunseka rero ahangaha niho ngufite nanjye umfite this has our we mana you know the thing is rohit me tumhari life me is going jesse mbese meze nk'akantu kandi ndigikoroto mu buzima bwawe even my name is stored as Ananya interior designer in your phone itangaje no ku telefone niyo nanditse ngo Ananya interior designer kuri telefone yawe mbese nk'uwagusabaga ngo rufendeke get business group ni ikibazo cyangwa jeni safari comedy mbese nticyabahuje ugasanga umukunzi nanditse ngo Claudina inyama busheri ngo ngiki dira ni taxi nyabugogo ni ikibazo abikanga igikoroto akivanga mu bindi bikoroto kandi si icyabahuje ubonye ukuntu icyadushangaje gisibanganye vuba vuba kuko ntabwo gifite agaciro gahambaye ubonye ko icyaduhuje gisibanganye mu kanya kangana nko guhumbya kangana amazara yaje ahangaha mu bikoroto byinshi birimo ahangaha bikoroto nka magana abiri akoramo yitonze aragishaka harimo ibikoroto ahangaha by'atanu icya yose akivanamo kugira ngo abone ko mugenzi cyabahuje we akizi ndetse agiha agaciro iki ngiki ubona nicyo ngira uyu munsi kiduhuza niyo mpano ya mbere wampaye yampuje nawe ndetse izahora iri kumwe nanjye iteka ryose igiciro kiba kiri hose niyo nabampumirije ngikozeho nakimenya ese ko kivuga ko umeze nk'aho kino kintu kiduhuza nacyura buke nkapfa guheba icyo byakujemo ko icyaduhuje cyatakara nkapfa kukirekera ngo kugitaye mu bindi biceri byinshi mu yandi magambo agenzi icyaduhuje ntabwo ari akantu ubuntu kaburirwa irengero birango biciriritse bakise keneko ngo tureba ibyenzi byamwanze mu nda umwana ahobera undi ndagukunda nanjye ndagukunda cyaba yangana nakimbye nzakuno amashu yegereye shushu be amashu barayahuza nuko bahanahana amashu maze ashaka ko ari abahanga babigira umwijima koko nuko nyine amashu na shushu be nuko byagenze ntumbaze ibyabaye nimba ubikeneye usubize inyuma ubyirebere igiceri cy'impereze iki ngiki se cy'impereze arakimuha reka ikiduhuza ngo gisigara ahangaha bivuze iki Mato mesta na conflicted nahi dekh sakte. To main tumhe sabse azad karti hu. Jaza mubohore. Conscience se bhare hue. Asanga umuryango we. Bas chahte ho. Umuryango bangaha yumva nacyo umutima umushinja. Mujhe chhod do Rohit. Tujye Rohit ndeka.
go back to your family. Sango muryango wawe. Yende ube uwabo. Old. No fear. Nacho mutemo gushinja nta bwoba. What are you? Nako nkubwo kwirimba ngo baze. Ushatse kuvuga. Saying this. Nacho mbaza kugira amagambo buri kanya. Tumiriza kucho. Kuri njyewe uri byose. Gute nagusiga umva. Nge ndibanga rya utakira hagaragara. Ndi cyakiboze wambariyeho. Takwereka rubanda. I'm your dirty secret. Ndibanga ryambunzwe rubanda batapfa kumenya. Kise tinsalse satmane ka bada. Ni uho rusezeranya umunsi ku munsi nguzamushira mu rugo umushire mu rugo mugira umugore. Ashize imyaka itatu amagambo uyambwira. Uzanga hangu hamashuma ze kwa mashuze da yatsunesha tu. Ariko ntabwo nje ndabona na rimwe basi bwari mwe nabo utanga ibirungu. Na tumhe sabse azad karte hain. Yonda kangubohore. Go home. Jenda. Kangubohoke. Ana. Ana. Ariko bitara jenda. Yesu rukundo si kintu. Nicyo kintu cyo nyine ubu n'umuntu w'umugabo w'ubwanwa urumva ufite ibiro 103 muremure ufite umugore n'abana 8. Maze nka murungi sabe. Ari aho ngahahungitwa urukundo rwamusajije ni ikibazo. Tashye mu rugo afite ubu ingo ebyiri. Bisa nyine sabe nka company afite na branch. Aza kuri headquarters. Hari ibigabo bitaha mu rugo ugasanga gitashye muri headquarters kivuye muri branch. Barahari koko. Ugasanga umugabo afite headquarters ku Ruyenzi, afite branch i Nyamata, branch mu Gatenga, branch i Rwamagana, ahubwo abantu bagira n'akazi bagira umugongo rubanda. Guess what? Papa uzi n'ikindi? Uyu munsi haje ibizamini bya leta. Oh my god! Uzanga afite akana gato ka bucuda kari kakoze cya leta. Kanatsinze yamuguriye na kado. Iyo mpamvu mugenzi uyu mugore nubwo abonye ko mugaba muci nyuma yabuze uko amuta umwana ahangaha yatsinze muri mate 92% ku ijana mu kinyarwanda yabakomaguye noneho muri siporo y'icya leta yakoze siporo umwana ahangaha yakoze n'ikinyarwanda we muragasetse munaga n'umutwe inyuma gisigakunda se ni kaniki asanga selfie y'ibyishimo ko katsinze mugenzi mu manga byose areba ibi nibyo yabuze uko mugenzi inzu ayisezera. Umugabo si ubwa mbere amuciye inyuma na mbere hose yarabikoze hashize imyaka itandatu abikoze yongeye kubikora muri uyu mwaka ese nakabaye icwende ni ya ngeso ipfana na nyirayo bakarimbukana bakajya mu kuzimu ngo pa mu maso tukira ufende ngo pa mu maso buriya mubire kwinjira mu gari ya maso azi koga. Thank you. Gafite inyogoyi. Yogagamo, yogaganga ifi. Inzu ahangaha. Hano nyaza ta kumutangaza ko bafite inama ya society ngasinye ko batangaza rimugezeho. Naza kuba inama ya cooperative. Akira aricyo yibutse. Rohit. Asanga ha Rohit. Nikike hatse to fa. Shaho mugora zikurenzaho. Kuba mucinye mara kuvuze ngo wagiye nguhereyo. Nubundi wataje ko wagiye nta kimwe atahanye ntabwo yakwanga. Bagore mukurikiye iyi filime rero urumva abagabo banyu urumva eh. Ntago mugamo ntago umuntu ari igipesi. Tumlari cyo ngo yahora. Kumwenje umwe. Sete ni probleme gara. Phone chuti ni raha. Ntago umuntu ari igipesi ngo yahora kumwenje umwe. Eh, niko. Akakanya niko kabi. Tashanga mbyose umugore aranezerewe yamwishimiye. Amutabinye za kuno stories z'umwana tsunze cya leta. N'umutima uri kuri. Nibo tsavye mbyose bamukatiye ngo naze mu rugo nabo hoke. But chocolate may expensive gift. Hari mu gyeze yose kumugaba umugaba ataha mu rugo afite umushi utazumwe butewe n'iki. Mbyose mugenzi ininja yamukatiye sire yuko ni yamukatiye. Akaza tura umujinya umugore. Umugore anga avuga story umwana nabo yatsunze cya leta bamuhaye ikindi kigo cyiza. Agiye kwiga muri Université du Rwanda. Haja ni di Rwanda cyane ni do Rwanda. Yenzo kuza ku ruhande yaje aho bakira bya biceri asanga cya gikorotokobo yakijyanye senge kibahuza n'uyu mukobwa ntago kiravaho icyabahuje isano ryabo ntago rirasibangana bakise keneko hamsafari he ndacyare junior giti w'imana chimis mrefu Rwanda you took the coin watwaye igiceri you took the coin back tanga urukoroto. Ntabwo umukunzi aramuta. Ntabwo umukunzi aramwivanamo.
मैं सोच रही थी रोहिणी बसगा दिनों के बाद हम सब एक साथ आगो समय छ मिनट निश नेरा तुरी कुने बुरी या कहीं घूमने चले जे नेजा तुका जंगल का वैकेंसी वैसे भी ना गुरांगा तेरा स्टर मिनस इकुंदुर मुगबो ना बाना बे पड़ेगा नुगो हावी ची नागो यासुगु मुगबो बानी नुगो जाजेंडा गुते नागो यासुगु वकुंडा इचाबा जंजांगा मुगबो तामगांसे मुंडा अफनो जसम जसम ने अनानिया इंटीरियर डिजाइनर ने कांगो ने अना यानसो अना बी अरे दिन भर Mwanga pangu wa soho ka bakariri mbuturiri mbutukuiza kwa I love you too Itirete Bakariri mbidiri mbo ya mashu ya kulisi izi Na ya ndiri mbo yi ndivita fasta Ya kulisi izi mgoro mga vuga Mwanga wana angabijita yoho I love her Nda mukunda Chanti humba Argo sa nabizu shiri Lakin kabhi na kabhi Nabizu kargo sa mukunda ya kargo sa mga na chubanibu ya nukufuka ngura mukunda Te ghar to jana hai Mwanga jie kuro ngurugwa asha kumugabu Wajie kuma mugurugu mugabu ya nukufuka ngura mukundu mga na wachu Ananya Nandafuka Ananya Jensu mugura rumirugwa Nangafuza kakunda abandi Niyase biar karto Akunda Ananya I love Ananya Akunda Ananya Sichu Aga magambara anja duwe mwede chinyarugwa anda Soma neza Soma mbere yo kurakara aho kuri je filime ndabazi mukunda kurakazwa n'ibintu bidahari soma I love Ananya Ati nkunda Ananya Ndetse ntabwo namusiga And I cannot leave her Dore ngo mujye usumugora rabyumva Bantu mukuri je filime mwitondi filime mugenze byuvuga ngahangiye bitangiye kundisha umutima Tugahiniye hakuno Irarangiye nuko igenze Baki sekeneko ndachari junior jiti wimana Vala mjie ngo murangu ndawe Do ila ranji edo Bye Bye mnirakara e, Imbura ya gwe anzi mudoki paritse Ida funzi bila hure Sawa Ali Twan Mami Sega Country A1 Wala inda tamaga kote Cool down If it is you cozy Wow it was in the heart you was And so fine Mami say girl And no lie, no lie It's so fine, no lie She doesn't mind condi folk She be the girl I want in my whole life Mimiti, mimiti Ndigaragazang anything, anything Waruzi ko uno munsi mu Rwanda Abacuruzi barenga ibihumbi 800 Bamaze kunguka ku kigero cya 80% Ni kenshi twibaza ibanga bakoresheje kugira ngo hashye Nuko bateye intambwe bagana ikigo cy'amazu rukumbi cyitwa Giti Business Group aho uyu munsi uhere ku mafaranga 50,000 y'amanyarwanda babasha kwamamaza business yawe ukora nawe gana icyo kigo ubundi hashye koko kuko baramamaza so kubabeshyira mana genda Giti Business Group ratwika ratwika niko kabi